Now, distinguished guests, as we are coming to the end of this ceremony, we are going to hear the last musical interlude, which will be performed by Ruti Joel, Mani Martin, Bukuru Christian, Aline Sano, Nel Ngabo, and Kenny Mirasano, to reinterpret a song by the late Cyprian Rugamba, who was killed during the genocide. The song is called Murumve, twange. Murumve twana twange n'abarazurukundo murarugira intego mwese aho mujya hose rubabe rumutango mwizuba rubara ngarama bari muzabona ibibagora bizakagutambamira urwo rukundo murabe maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu murakomeze mutwaze ntabwo nzabahanza nzagumana namwe nsimbura ibibarwanya wa mwanzi w'icyatwa ubagarura mu cyaha nzamukubitija njamwimure muhumure naratsinze nemekuru ntihagire ikibaka murizihirane cyane mumenye kunda umwanya wanjye ntibaguhinda kandi umusanga ntukabikangwe ujye umpamagara nanjye nze tujye tujyana niyashiri n'insazi ururumureba niba kandi usanga ari wowe ujye umuhungu ujye unyambaza nkuvure nawe urumurwa muhumure naratsinze nimeko rukundo ntihagire ikibaka